Sanze mu mugabo nibwo niyambaje ubuyobozi. Kuba babonye ngo umuntu ngo yansuye. Na sinasurwa se. Ni mu masasita z'amanywa TV na Radio 1 biri mu mudugudu w'Itunda mu kagari ka Rubirizi mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro. Abantu ni benshi, yewe ni yonke yahuruye, bahanze amaso ku muryango w'inzu bavuga ko irimo umugabo wagiye kwiha akabyizi n'umugore wundi. Nibaza gusohoka mu masangano gucya we. Nyuma y'umwanya munini umuyobozi w'isiba komangira ababombi barafunguye uwo bikekwa ko yaje kwiha akabyizi mu rugo rw'undi Umugabo asutse yiruka abaturage bamukurikiza induru. Kavutse Jean Claude umugabo w'uyu mugore bivugwa ko yari masambana n'undi mugabo arasobanura uko yamenya aya makuru mukuza yasanga bimeze uku akabafungirana. Uyu muhungu bitangwa ni Kazungu yaje mu gitondo na saa 12 hagarara hari ari kureba mu rugo bajya ngo bareko nagiye mu kazi. Ndamucunga yinjiye hano hari hashe nk'amasaha nk'abiri n'igice bafungiramo imbere nibwo nahisinze kureba uyu musaza wacu ni ngwino ndebere umugore ndamwifatiye bya bindi nirwa mutekaho birarangiye ya minsi 40 namubwiye nti imugereyeho nibwo yaje akinguru umusaza abasangamo nanjye mpamagaye abayobozi baravuga ati wowe nyine shiraho ingufuri wowe wagomeje umubwirwa busambanye none nimba bamufashe icyakira muhamye. Nyirasafari Brigitte ukekwaho guca inyuma umugabo we avuga ko uyu bari kumwe yari yaje kumusura kuko ngo yari arwaye ibyo gusamba nabyo ngo ntabyabaye ahubwo ngo nifuhe ry'umugabo na cyane ko bari bamaze iminsi batakibana. Umugabo yaranyirukanye mu gihe yanyirukanye njye naramuhunze sinzi rero ikindi kintu yumva ashaka njyewe umuntu namuhamagaye ati njyewe ndarwaye umutipa baraje sibyo amaze kuza araza arinjira njye ntago mbizi ibindi batekereje kuba babonye ngo umuntu ngo yansuye. Na sinasurwa se. Uyu mugabo avuga ko amakimbirana ahura mu rugo rwabashingiye ku gucana inyuma ingingo n'abaturanyi bagaragaza nk'ikomeje kugira ingaruka ku mibanire y'aba bombi. Ariko nk'abaturage nange nakubwiye yuko twese tuzi ko batabanye neza. Kandi kenshi ingeso zikomera ku mugore. Rubatse rugo nta bindi baranakomeye ariko none gukinya umuntu nibyo bibajena. Ni nde bivugwaho cyane. Cyane umugore. Nago byakagombye kwa nyina nk'umuntu ufite umugabo. Uyu muntu wafashwe akinya mu mugabo bwose agomba kubihanirwa ntago ari umuco. Icyaha cy'ubusambanyi nk'uko gisobanurwa mu gitabo cy'amategeko aha n'ibyaha mu Rwanda ni imibonano mpuzabitsina ikozwe n'uwashyingiwe ku buryo bwemewe n'amategeko akayikorana n'uwo batashyingiranwe. Gusa itegeko riteganya ko gukurikirana icyaha cy'ubusambanyi n'icy'ubushoreke bidashobora kuba hatareze uwahemukiwe mu bashyingiranywe mu buryo bwemewe n'amategeko. Kavutse Jean Claude aravuga ko ataye imbabazi umugore we ngo umwanzuro ni ugutandukana nawe. Umugore nawe ati ibyo ntacyo bimbwiye gusa agashyiraho icyitonderwa nubwo ngo babanaga batarasezeranye. Ndamusenze nzarera abana banjye nawe azagumane n'uri akazungu. Ubu ibi byumuzaniye ni ibiki? Ni imyenda ye rwose. Uyu ni wa mutungo umugeneye mu byashaka. Njye niwe mugeneye kuko ibi nibyo bya yazanye. Ndagabana nawe ko ku mutungo n'urupapuro ngurishi kwa mama no kwa data urupapuro rurahari. Ehe ahubwo tutagabanye iriya nzu yatwitwa ikavaho. Didone Nshimiyimana TV 1.